mu butumwa yanyuje ku rukuta rwe rwa Twitter, madamu wa perezida wa Repubulika Jeannette Kagame yagaragaje inshingano ababyeyi bafite ku bana babo mu rwego rwo kubafasha gukura neza. Kuri uyu munsi w'umwana w'Umunyafurika, nk'ababyeyi twibukiranye ko gushakira abana uburyo bwo kwiga n'imibereho myiza bidahagije. Tugomba kubaha umwanya wo kuganira nabo, kubatoza kuyobora ibitekerezo byabo neza, guhora bifashisha ikoranabuhanga ndetse no gusangiza abandi ubumenyi bafite. Umunsi w'umwana w'Umunyafurika wa 2020 usanze isanganya n'icyorezo cya COVID-19. Mu Rwanda hari abana bavuga ko nubwo iki cyorezo cyatumye babona umwanya uhagije wo kuba bari kumwe n'ababyeyi babo, ngo cyabakomye mu nkokora mu myigire. Ibyo dutakaza byo birahari, kuko iyo ndi kwiga hano mu rugo ntabwo ari kimwe uko ndi kwiga ku ishuri. Mba niga hano, ariko ku ishuri ho umuntu ufite n'umuntu ugusobanurira, wagira ikibazo ukegera umwarimu akagusobanurira. Ariko hano uba wiga ukabasha gufata n'ibyo wumva, ibindi nyine ugategereza ko tuzajya ku ishuri ukabona kubisobanuza. Kiyo nyine uko biri ntabwo ari ibintu byiza nyine, gusa nyine no kwihangana. Natwe nyine si twe icyorezo nyine nicyo cyabiteye, ni ukuguma mu rugo nyine dukomeza amasomo yacu neza. Nakumbuye kubera nyine ku ishuri nigo twiga neza kuruta hano mu rugo. Umuhanga birebana n'ubumenyi muntu bukuru Germain avuga ko ibyiyumviro by'abana bivanze ibyishimo n'agahinda. Aha ngaha abana ntibari basobanukiwe neza ibiri kuba, hari abari ku kigero badashobora kubyumva, n'abari kuri icyo kigero nk'abadoresa nabo bararambirwa vuba kubera ko bashaka kwirekura kugira ngo bagende, ariko ntago baba bagikora bya bindi, barambiwe kuba mu rugo. Icyo ni kimwe kurambirwa. Noneho hari ibintu by'umujinya w'ibyo batabona bashoboraga kubona, nk'abadoresa nk'urugero ni abantu bakunda siporo, izo bakundaga si zo bagikora. Noneho bari oburije yo kuguma mu rugo kugira ngo n'ibyo bakora babikorere mu rugo. Ese mu rugo ho bari kumwe nande? Ba babyeyi bari kumwe, ese bari bubashe gukina n'aba bana? Uretse ingaruka za COVID-19 zitasize n'abana, umuryango nyarwanda usanganywe kwishakamo ubushobozi bwo kugoboka abana bafite ibibazo byihariye. Harimo 2026 ubwo ngabo w'igihugu Jean Paul yafataga icyemezo cyo gufata Niyonzima Hirwa Abubakar wari ufite imyaka 2 n'igice, na murumuna we Mugisha Brother Kelly wari ufite 1 n'igice, bari batawe n'ababyeyi babo bari mu buzima bubi. Aba bombi ubu barakuze, kuba bamaze kugera amashuri yisumbuye barimo no kwiga imyuga ngo ni ikintu kimutera ishema, we na madamu we Vumilia Feliste. Ngabo y'igihugu Jean Paul ni umwe muri ba Malayika Murinzi 340 bamaze guhembwa n'umuryango Imbuto Foundation. Kurera umwana ntabwo bisaba amafaranga, kurera umwana ntabwo ari ibintu bisaba ubundi buryo bundi, ahubwo kurera umwana bisaba kubanza kugira urukundo no gukunda abana. Hari n'abantu wenda bavuga bati ugurira abana ufitemo inyungu zindi, hari izindi nyungu zindi zirimo. Nta nyungu zindi ziri materiyeri zihari, ahubwo wenda inyungu birimo ni uko nyuma y'ubuzima ubundi kugira neza mu buzima ni inyungu tuzabona tuzahabwa n'Imana wenda nyuma. Uko twanabafashe bari mu buzima barwaye bakeneye kwitabwaho cyane, ariko birashoboka iyo ubigezemo nibwo ubona ko byoroshye. Iyo ufite uwo mutima w'ukwitanga n'urukundo birakorohera. Hari ku ya 16 Kamena mwaka w'1976 ubwo Leta ya Afurika y'Epfo yicaga abanyeshuri muri icyo gihugu basaga 10,000, ubwo bari bitabiriye imyigaragambyo yo kwamagana akarengane babonaga mu rwego rw'uburezi. Mu 1981 iyi tariki yaje kwemezwa n'Umuryango wa Afurika y'Inzu Ubumwe itangira kwizihizwa. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.